Nibwo bwa mbere nababaye, ni nabwo bwa mbere nishimye, nibyo ntashobora kwibagirwa. Twatumiye Ale Mukurarinda, muramuzi cyane uhereye mu bikorwa bya muzika, amategeko ndetse na politiki. Ubu ni umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda. Ale Mukurarinda amaze kugera muri studio. Ale, yikaze mu makuru. Murakoze cyane. Mumeze neza? Meze neza, imihanda ariko yari tumaze, isuku imeze nabi. Birumvikana bijyanye n'imyiteguro ya CHOGM. Oya, mu gitondo biraba byakeye byose. Ibintu biratanga byose icyizere rwose. Abantu bakeneye kuganira nawe byinshi bitandukanye, barakuzi duhereye mu bikorwa bya muzika nk'uko nari mbivuze, ibikorwa by'amategeko n'ibindi bya politiki kuri ubu ngubu uko bihagaze muri rusange. N'abantu batangiye no kutwandikira, ubwo bagume ku hafi y'inyakiramajwi zabo kugira ngo tuze kuganira nawe byinshi Cyane bitandukanye. rwose. Ni mu kanya mu buryo burambuye. Mwabyumvise ko umutumirwa weekend ubu turi kumwe na Ale Mukurarinda, mwamumenye cyane mu bijyanye n'ibikorwa bya muzika, mu bikorwa bijyanye n'amategeko, ariko ubu ngubu ni umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda. Ari ikaze nanone mu makuru ya Radiyo Rwanda. Murakoze cyane. Ibintu bimeze neza? Bimeze neza. Weekend yatangiye, CHOGM twayinjiye, hari ikindi se? Nibyo ngibyo. Ari wenda duhere kuri iki ngiki, usobanura gute uburemere bw'inshingano zo kuvugira guverinoma? Nkunze ko ubivuze, biraremereye nyine, biraremereye kubera yuko kuvugira guverinoma ni ukumenya mbere na mbere gukorana n'inzego zose. Ntabwo ari kimwe n'igihe navugiraga ubushinjacyaha. Ni ukuvuga niba navugiraga ubushinjacyaha, niba tuvuze ku madosiye uko bimeze muri parike, rimwe na rimwe tugakomoza gake ku biri mu nkiko, bigahagararira aho ngaho. Uyu munsi rero kuvugira guverinoma, ejo nshobora kuvugira ikibazo cyabereye umupira w'amaguru, ejo nkavugira inzige zaze zikarimbura imyaka, tukagaruka tukajya muri corona, tunibutsa abantu gukomeza kwikingiza. Corona yaragabanyutse ariko ntirashira, inkingo zirahari, bazifate, urwa mbere, urwa kabiri, abashimangira n'ejo zitadupfana ubusa. Guverinoma yakoze akazi ko kuzishaka kugira ngo nibura mu mpera z'ukwezi kwa karindwi, kwa munani, 70% by'Abanyarwanda babe barakingiwe. Ntabwo turabigeraho, tubiri hafi ntiturabigeraho. Ubwo ntiwumva se, ubu twagiye mu buvugizi. Abantu bahita bibaza ati amakuru yo mu nzego zose muyamenya gute? Turayashaka, icyo ni icya mbere, ni nacyo n'abandi dukorana mu biro y'umuvugizi wa guverinoma tugomba gushaka amakuru, ariko turanayahabwa. Icyiza kirimo ni uko iyo tuyashaka, kugeza uyu munsi ntawe uyatwima. Ntawe uyatwima, kuko ayatwimye yaba atubujije gukora inshingano zacu. Noneho rero tukagira n'abo bafatanyabikorwa ba mbere dukorana n'abanyamakuru. Ngira ngo mwarabibonye ko muri ino minsi hari uburyo bundi turi gukorana nabo, ibiganiro mbwirwaruhamwe bisigaye biba bitewe n'icyo turi buganire. Ntekereza yuko ni inshingano ziremereye, ni inshingano ugomba kwitondera, ariko icy'ingenzi kirimo cya mbere ni ugukorana n'izo nzego zose, mukaganira, mugahana amakuru, wayabaha wayabaka, noneho ugasesengura nawe ugakurikira n'ibibera n'ahandi, kuko akenshi uri kubazwa hari igihe bagutungura Bacomeka n'ikindi. cyane rwose. Bisaba yuko uba witeguye, kandi noneho ikindi cy'ingenzi ni ukutayimana. Niba mfite amakuru, niba abanyamakuru baguhamagaye nk'uko mbivuze, niba abafatanyabikorwa bacu ba mbere, ukabasha kuboneka, niba utabonetse inyuma ukaza guhamagara, ibyo byose telefoni iba ibikwereka. Noneho ubundi yari Mukurarinda ni muntu ki? Ninde? Ahe Mukurarinda, uyu mugabo ra none zongera ngo mbereye. Ari Mukurarinda ni umuntu wavukiye tariki ya 12 z'ukwa gatanu muri 70, ifite imyaka 52. Ubwo ni ukuvuga nize ikiburamwaka hariya mu Rugunga, nigayo primaire, secondaire nyiga i Rwamagana, muri économique batwitaga inzukira, araza ariko ntazagire wongera kubinyita. Ibyo byose no hirya hari infirmière tubita ibyiyoni, nuko ndakomeza. Ndakomeza, njya kwiga mu Bubiligi amategeko, ariko ntangira umuziki nawutangiye kera ndi umwana, kuririmba mu kiliziya, kuko twaririmbaga hano muri Saint Michel mu misa, hari misa y'abana. Ubwo hari ryari? Ego, ubwo ni mu za 76, 77, 78. Mfite imyaka 8, 9, 10, bashyizeho misa z'abana. Noneho uretse padiri, ibindi bikorwa byose bigakorwa n'abana: kuririmba, guhereza, gusoma amasomo. Noneho njye njya muri korari. Ntabwo nagiye mvuga ngo ngiye gukora umuziki cyangwa nzi ko nzi kuririmba, ariko numvaga ari byo nshaka. Ngiye muri sogonderi, nkajya mu miryango y'urubyiruko. Uzi ko uretse ibikorwa abasaveri, abasukuti, abajesisite bakoraga byo gufasha n'ibiki, bageraga n'igihe cyo kwidagadura. Kwidagadura rero ni ukuririmba, ni ukubyina, tugahimba indirimbo, tukaririmba, tukabyina. Njye nakoze indirimbo yanjye bwa mbere ndangije sogonderi. Iyo ndirimbo uracyayibuka? Oya. None ni iki cyatumye umuziki wawe ukomera? Ni ukubikunda. Navuga ngo ikizi impano irahari, bigira gutya bikaza. N'ejo bundi ntwaye imodoka, indirimbo yaje, nuko ndayirukana bye bisubizayo, kuko niyo nkomeza kwirika ikaza nayo kurara muri studio. Ntabwo warara muri studio mu gitondo uri buze kuvuga cogamo, après-midi ukavuga mbimukera, nimugoroba ukavuga ibibera hakurya muri Congo. Ariko nayo ubu ngubu, kera washoboraga indirimbo yashoboraga kuza, urabona ngewe ndirimba n'ikimeza, nta manota nzi. Ni ukuvuga ngo sinshobora, uzi amanota yandika amanota, iyo njyana yanayibagirwa, akaza gusoma amanota bikagaruka, cyangwa se niba uzi gucuranga akagacuranga kugeza igihe agafatiye mu mutwe. Ubu ngubu byaroroshye, akantu nk'ako karaza ugahita ugashyira muri telefone ukabika. Ubu narakabitse, rimwe uzajya kuba harya bajene, rimwe uzajya kumva wumva ni gutwika. Impano iyo uyifite, n'ubu ngubu nayicumbitse, ariko ibihari nyine karansimbukanye ndi mu modoka, ndakaririmba bye, ariko ndangije wowe itaha. Noneho kugeza kuri ubu ngubu n'igihe umaze muri muzika, nubwo turagaragara ku bindi bintu bitandukanye, ni iyihe ndirimbo uvuga uti iyi ndirimbo yazamuye urwego rwanjye cyane? Ni eshatu: Murekatete, Tsinda Batsinde na Museke Weya. Izo ndirimbo uko ari eshatu. Uracyazibuka kuziririmba? Ndabyibuka, ariko maze igihe ntaririmba. Ubu ngubu nanagerageje mu kanya mvuye i Rubavu, ngerageza kuri mu modoka, ndasarara, numva ngize agahinda. Wapi, byakase neza, kuko ndashyizemo indirimbo, twari babiri mu modoka, ndabona dushobora kuvuza indirimbo tugasakuza, ubwo nta wundi muntu tuderanje. Shyiramo, ndahanika, ndirimbye, ni ijwi ndarikasa neza neza neza, numva ndababaye, ariko ndavuga nti Ariko ni ukubera haba hashize igihe kinini. Hashize igihe kinini ntitoza. Ariko n'abantu baba bakeneye kongera kuryumva. Yes, ntitoza, ntaririmba, nta buki, nta ndimu, nta ki. Ubwo nyine nagiye mu kazi basi, ariko nzi neza yuko biramutse bibaye ngombwa ko nitoza, cyangwa se nkabona wenda ndashaka kuririmba indirimbo cyangwa muri studio, cyangwa se ndashaka kuba na repeta, byahita bigaruka. Hari abantu bakomeje kutwandikira ati ko wavuze kuri izo ndirimbo natuzamureho gato, nubwo aba ari amasegonda, twumveho gato. Izihe se? Murekatete, Tsinda Batsinda. Ariko ndababwira ko ijwi ryagiye, ariko aho ubwo banashakira amahoro. None se Baba bakeneye kongera kumva uburyo. None se ejo nibampamagara muri guverinoma ngo oya, ntibabaretse ubona nituza kujya mu mpera z'ikiganiro turaza kureba. Erega hari inshingano zikomeye hano hanze. Noneho hari n'uwise atwandikira ati izi nshingano urimo zo kuba umuvugizi wungirije wa guverinoma, ariko turakuzi mu bijyanye n'umuziki kuva kera, ibi bintu ntabwo bishobora kuba, hari uburyo ubihuza gute mu by'ukuri? Kubihuza ni ugushyiramo gahunda, ukavuga ati ni iki kibanza. Haratekereza ko wenda nk'iby'imiziki wabisubitse? Oya, nabisubitse ariko ntabwo nabiretse, kuko ntushobora kubireka, niyo wagira gute birizana. Ariko ushobora kuvuga uti niyo byaza, si wese ko hari akaririmbo kaje ubu ngubu nakabwiye ngo kajye muri tiroir, kagume mu kabati. Yes, ni ukuvuga ngo ni njyewe wiyobora, ni njyewe wiha gahunda, ni njyewe witegeka. Niba navuze rero ngo ikibanza ni akazi, ni akazi nyine kabanza. Wenda abantu barabifata nk'urwenya, cyangwa bagira ngo wenda nanze kuririmba koko, ariko koko kare naririmbye nsa n'usara. Tugana ku musozo, uri buze Bivuze ngo rero ngomba kwitonda, niba nasaraye ejo hakabaza igituma tujya gukora conférence de presse, turi buze kumara isaha, ubwo se bambwira bati burya ni muri ubundi nijoro ririmbaga ibiki kandi uzi neza ko wasaraye? Urumva, yes. Ariko rero ni ukuvuga ngo icy'ingenzi ni ukumenya ngo harabanza iki. Bo, hari n'ushobora gutekereza ati se, ushobora kuvuga uti harabanza iki, kuko nicyo nahisemo ngewe ubu ngubu. Igihe nakoreraga umuziki, niga muri secondaire, ndangije niga muri université, ndi mu kazi, ni n'igihe twebwe twakoze umuziki utatungaga abantu. Abantu bakawukora kubera ko bawukunda, rimwe na rimwe rwose hakagira ikintu kivamo, nk'igihe twakoraga amapublicité, rimwe na rimwe tugakora amakonsera. Ariko utavuga ngo mu Rwanda tugeze ahantu wabigira umwuga, ukavuga ngo nicyo dukora. Iyo uko byagiye biza, niko twebwe twagiye dukura, tubyina, tuvamo. Uyu munsi ndabona urubyiruko, abajene bafite amahirwe y'uko babikora rwose bikaba umwuga, akaba ari byo akora. Ni na byiza cyane. Noneho niba ari bishoboka babigere, ariko babigere ubu babigiremo ubunyamwuga, professionalism. Iki kintu kiracyabura, ariko uyu munsi birashoboka. Niyo mpamvu rero ngiye nabashije guhitamo n'abantu, okay, niba ari kubikora kugira ngo binshimishe, rimwe na rimwe bikajyana n'icyo byinjiza, ariko ikibanza ni iki? Ni akazi. Ni akazi. Kuko nagiye mu kazi k'ubushinjacyaha, nza kukavamo, tugiye kuba mu mahanga, ndagaruka. Buriya nari narahiye mu bavoka ngiye gutangira, nuko ariko kubera ko akazi nkavamo byari kuguhagarika mu gihe kitazwi. Niba ugarutse rero wagahagaritse mu gihe kitazwi, uvuga ngo ntiwasezeye, igihe cyose babasha kuguhamagara. Bampamagaye, nahisemo ubwo nsubika iby'abavoka, njya mu kazi ka leta. N'ubundi niho nari hari mu rugo kuva na kera. Yego. Rero Alain, n'ubundi wari wanatangiye n'ibikorwa byo kumanaginga abahanzi. Yego, barahari batatu baraboretse iki mboretse. Babandi? Nta boretse, komeza. Ibyo abahanzi batatu banyabirika uraza kubona muri iki cyumweru. Hari abandi baziyongera? Barashya. Bazi Ubu ngubu hari Igisupusupu, hari umukobwa wanjye Agnès, akaba n'Abarashi. Hari abandi uteganya kongeraho? Oya, n'izo nshingano. Dore reka tube tugumye abo ngabo turebe. Hari n'abandi babiri bari ku ruhande, witwa Dodi n'undi, ariko ni ukubijyana gahoro na corona nayo yarabivanze, ariko ubu ngubu birimo birasa n'ibyegura umutwe. Ati ko uri umunyamategeko ariko ukaba ufite n'izindi nshingano, hagize umuntu kwitabaza mu bijyanye n'ubwunganizi mu mategeko, wamufasha cyangwa se warabiretse? Ushobora kumugira inama tuganira gusa, kuko ibyo ngibyo kujya gutanga inama nta kiguzi bisaba. Nasanga ari ibintu biremereye, nkamurangira abandi bavoka. Nibyo. Ati uri umwe mu banditsi b'ibitabo. Usibye igitabo wise Qui manipule qui, haba hari ibindi bitabo wanditse? We, nta bindi bitabo nanditse, ariko nabonye ko burya biba byiza kuzajya umuntu agira akenshi iyo umuntu arangije mu kazi, waragiye ufata utuntu twa note n'ibiki, cyane cyane nk'ibi bya politike, biba byiza iyo ugeze ubonye akanya, ushyira hasi ikaramu ukandika. Ariko rero ubu njye hari ibindi bitabo byanjye bindi nandika mu bundi buryo. Ejo bundi nararebye, nteranyije indirimbo zanjye, nsanga ni 60. Noneho mfata n'umwanya ndazandika, ntizajye kuri ama pages. Nshobora kwandika igitabo cy'indirimbo, waziririmba cyangwa ukazikora nk'ibisigo, byose birashoboka. Rero abandi bakomeje kwandika ati wafashe Igisupusupu baramenyekana cyane, ariko ubu ntabwo kikigaragara. Byagenze bite? Arahari rero. None sinabwiye ko mushya muri kino cyumweru. Azaza. Undi yitwa Mugiraneza Etienne agira ati tumuhaye ikaze, yari mukuru arinda mutubariza yatangiye umuziki yari yabisobanuye. Ninde yakuze akunda mu muziki wa Afurika? Mu muziki wa Afurika, njye nakuze nikundira Abakongomani, yes, Zaiko Langalanga, Pepe Kale, bariya ba Kofi. Ba Kofi bo baje natwe tutangiye gukura. Ni abo ngabo twikundiraga, niyo influence yari y'abanyaziki bacu hano. Nkakunda Impala, nkakunda na Leferose. Aba ubanza batazizi, barimo barumva bavuga ibintu bakavuga bati ari kuvuga ibiki? Ibya kera. Hanze hari Kassav, hari Boney M, hari Michael Jackson, hakaba na Bob Marley. Bob Marley adapfa, abantu mba mfite amadreads. Warashize. Ni uko byari bimeze. N'uyu munsi iyo mbumvise mpita nsubira ahantu hose twagiye dutura kuva turi abana, ibitekerezo bikagaruka, nuko ugasoza uvuga uti ariko kubanza nshaje. Ariko muri uru rugendo rwa muzika hari ikintu cyakugoyemo? Nta kintu cyangoyemo, kuko njyewe ntabwo nabikoraga nk'uko nabikubwiraga mu kanya, nk'ibintu bintunze. Kuba nabikora, kuba rimwe na rimwe za gahunda zagupfana, wenda muri studio byapfuye, ibyo ngibyo byo wavuga ngo byarakugoye. Ariko kubera ko ari ibintu wakoraga, impano uyifite, arumva ari ukwishimisha, ukabona n'indirimbo zawe zukoze abantu barazikunze, nk'iriya Tsinda Batsinde. Tsinda Batsinde nabwo njyewe. Ntabwo numva ikiri mu ndirimbo zanjye, byararangiye, barayinyambuye, byararangiye, si nibyo, nta bindi. Yabaye iy'igihugu, yabaye iy'Amavubi, yabaye Ariko ni umusanzu ukomeye. Ni umusanzu ukomeye, ariko buriya wa mugani abaturage bajya bambaza ati: "Ariko buriya nta nubwo ujya kureba agapira ku buntu?" Nzabaza Olivier kuri Ferwafa. Yes. Uyu witwa Bikorimana yagize ati: "Mutubarize kuri academy y'umupira w'amaguru, abona ari ryari tuzatangira kubona abakinnyi barerewemo?" Ha. Urayifite? Ubu ngubu turajya muri FEASSSA mu kwa 9. Wagize ngo hari ibyo ntakora hose. Irahari rwose, batangiye mu kwezi kwa 2 hari iwacu i Rulindo, bajya muri interscolaire, batsinda ku rwego rw'akarere, batsinda ku rwego rw'intara, ubu batsinze ku rwego rw'igihugu. Ibikombe twarabitahagiye, ubu ngubu biri muri Esigasiza i Rulindo. Noneho ni natwe tuzasohokera u Rwanda muri FEASSSA mu kwezi kwa 9 muri Tanzania. Reka tujye, sinzi niba hari ikipe mu Rwanda yari yakizana iki gikombe. Kizana. Oya, turajya kukizana, nta mpamvu yo kurekera hariya Abagande bagaro bagitwara. Bivuze ngo rero ikintu cyiza nabonyemo mu Rwanda, nk'uko twize kuzenguruka dukora amarushanwa ya twise Hangahiga, dushaka abahanzi, dufite impano z'abana bazi gukina umupira mu gihugu hose, cyane cyane Rubavu muri kariya gace n'iburasirazuba, kuko twe academy twarayikoze, tuzenguruka mu gihugu duhitamo abana babasélectionné. Ubu ngubu bari hariya nyine i Rulindo, nk'uko nabikubwiye, bose biga muri Sigasiza. Bivuze ngo mu myaka 2, 3, dushobora kuba dufite abana dushobora gutanga hirya no hino mu makipe, haba hano cyangwa hanze, ku buryo imyaka 3, 4, 5 iri imbere dushobora guhamagara abana bakaza gukina mu ikipe nationale kandi bakajya ku rundi rwego cyane cyane. Ariko ibi bintu byo kuvuga ngo byanze bikunze ngo tugomba gukinisha abanyamahanga, ibi bintu tubishyizemo ingufu hirya no hino byacika, kandi birashoboka. Hari witwa Somana ati: "Ukunda iki mu buzima?" Ituze bana no guha abana amahoro, yes. Ngo niki cyakubayeho utazigera wibagirwa mu buzima bwawe? Ikintu cyambaye ntazigera nibagirwa mu buzima bwanjye, abantu kera niga i Rwamagana twagiraga interscolaire, noneho Rwamagana igahora ihanganye na Zaza. Tuza kugera kuri finale, hagomba kuboneka ikipe imwe isohokera perefegitura ya Kibungo, nibwo yitwaga. Musenyeri ategera ab'izaza, natwe Diregiteri aradutegera. Twebwe turamanuka tugiye, twari abana b'i Rwamagana benshi babaga baturutse mu mujyi, turasimbuka tujya i Nyamirambo, dutira imyenda, tuza twambaye Usigaye amasegonda make. Tugira ubwo tuza twambaye Kiyovu. Abizaza baza bambaye bleu blanc, Rayon Sport, kandi imyenda mishya. Bahita badukubita muri mi-temps mbere, bahita badukubita 2-0. Nibwo bwa mbere nababaye, ni nabwo bwa mbere nishimye, nibyo ntashobora kwibagirwa, kuko mu gice cya kabiri twatsinze 3, baduha inka na congé turi abana. Ubu iki kintu ni ikintu gishobora kumva mu mutwe. Are urakoze cyane, hari ikindi ntakubajije? Ntabwo njyewe, kereka nushaka, kuko tuzagaruka ejo. Njye ndabona nta n'icyo dukoze, nubona kandi uzambwire. Tuzanagaruka. Tujye mu bindi, tujye mu mupira, tujye mu muziki, tujye muri butabera, tujye no mu buvugizi bwa guverinoma. Reka CHOGM irangire noneho tuzabyinjira Cyane, mu buryo tuzafata burambuye. umwanya. Reka dusoreze aha ngaha.